So this sacrifice was external to the person. Now, noneho iki gitambo batambaga cyari gitambo cyo kiva hanze kidaturuka mu muntu mo imbere. So someone has sinned or someone wants to come close to God, brings a sacrifice and brings it somewhere. It's external. Noneho umuntu wakoze icyaha cyangwa ushaka kwiyunga n'Imana agafata iki gitambo akagira ahantu agishira kugira ngo kise nk'ikimuvuganira. Now, the second thing, they had to be a specific place. Noneho icya kabiri nuko hagomba kuba hari ahantu runaka. Yes. You couldn't just do it anywhere. Nago igitambo wagitangaga cyangwa ngo uramirize aho ubonye hose. So Jesus comes and he looks at this whole system. Yesu aje areba iyi mipangire y'ukuntu ibi bintu bikorwa. Okay, worship has become, it's something external, something out. Agiye kubonabona kuramya kwabaye ikintu cyo hanze, ntabwo ari ikintu giturukamo imbere. In the past, God has warned people about their fake worship. Noneho mu bihe byashize usangaga Imana hari abo yagiye igaya kubera uburyo bazaga kuramya Imana bazana ibitambo bidakwiye. And he would say, I don't take pleasure in your sacrifice. Ikavuga ngo sinishimira ibyo bitambo byanyu munzaniye. I take pleasure in mercy and justice. Ikavuga ngo nishimira imbabazi no ku umunyakuri. You can't be seated here and hating your brother and then give a sacrifice to God. Ushobora kuba wicaye hano ufitanye amakimbirane n'umuntu mwicaranye cyangwa uri ahantu ariko ukazana ituro ryawe cyangwa se igitambo cyawe ukagiha Imana kandi ukumva ubuzima burakomeje. So in the story of this woman, Jesus addresses few issues. Noneho muri inkuru y'uyu mugore hari ibintu runaka Kristo agenda asa nk'aho avugaho. Number one, Icyambere, he addresses what I called tribalism or sectarianism. arangije icyambere yakoze yasaga nk'aho ashaka gukuraho imbibi z'amoko. This Samaritan woman says, you are asking for water? No, I am a Samaritan, you are a Jew. Kuko uyu mugore yaratangiye kuganira na Yesu ariko amwereka ko we ari umusamariyakazi, Kristo akaba ari umuyuda. Styles of worship. N'ubwoko bwo kuramya. For us in Samaria, we worship like this. For you guys, you worship like that. Aho rero bikashiraho imbibi zivuga ngo twebwe i Samaria nuko turamya Imana, ngo twebwe kandi ahangaha nuko turamya Imana. Maybe there is a guest here who is like, no, in our church we don't do it like grace room. Noneho wenda akaba hari umuntu uri hano uvuga ngo twebwe ku itorero ryacu ntabwo ibintu byo kuririmba no kumara umwanya nka grace room. For us, we use a book and we have to read glasses. Twebwe twambara marinete tukazamura ibitabo neza tukaziririmba ibihimbano by'umwuka. That's how we do worship. Nuko turamya. And Jesus addresses that issue and says, if you knew who is asking you the water. Yesu aranje aramubwira ngo iyo aba wari uzi usaba amazi mbega wakabaye wavuye aho wafashe ukamenya. You could just change your view. Wakabaye wahinduye uburyo ubona ibintu. Because in Jesus there is no Jew, there is no Samaritan. Kuko muri Kristo nta muyuda nta musamariya. Hallelujah. Hallelujah. So worship breaks barriers. Nukuvuga ngo kuramya rero icyo gukora kuvunagura buri mbibi zose. Number 2. Icya kabiri. Jesus asked this woman to go and bring the husband. Yesu arangije abwira uyu mugore wagiye ukazana umutware wawe se. And she lies and says, I don't have any. Aravuga ngo rega jewe ntawe mfite. And Jesus gave the whole story. You cannot worship unless you come as you are in truth. Ntushobora kuramya Imana kereka ubanje ukabomora buri bikuta byose birimo imbere ugasuka ukuri hanze. Don't act as someone you are not. Ntuze kuramya Imana wambaye ishusho y'ubutari usa nkaho wihishiye mu Mana ngo ukunde uyiramye. David would come to God even after messing up. Dawidi yazaga imbere y'Imana akikubita imbere y'Imana n'igihe azi neza ko adatunganye. And he would say, Lord, forgive me. Akavuga ngo mwami mbabarira. That's the heart of a worshipper. Uwo ni umutima w'umuramyi. A worshipper is not the one who says, I'm better than so and so. Umuramyi ntabwo ari wa wundi wireba ngo avuge ngo jewe ndakijijwe cyane kurenza kanaka. The worshipper says, Lord, I humble myself. Avuga ngo mwami nciye bugufi.
Hallelujah. Hallelujah. So there are so many things we've said, but please remember, Jesus is looking for those who worship him in spirit. wibuke ko yesu cyangwa se data arashaka mbene abo bamuramiriza mu mwuka. In spirit. Mu mwuka. Take out your phone. Just show me your phone. Kurayo telefone uyizane hanze gutya ndebe. Okay, that phone, it has network. Iyo telefone ifite network. That network helps you to communicate with everybody that you call. Iyo network igufasha kugira ngo uhamagare umuntu uri ahantu runaka mukavugana. The true worship in spirit uramiriza mu mwuka connects you with God forever. Ucomekeranya n'Imana iteka ryose. You understand his language. Ukumva ururimi rwe. He understands your pain. Kandi nawe akumva urwawe. That's why when you worship, you don't need to ask. Iyo urimo uraramya Imana ntabwo ukeneye kugira icyo uyisaba. Go there. You don't need to pray and beg. Ntabwo iyo uramya Imana ntabwo ugomba gusa nkaho wingingira ibyo urimo urasengera. Because God understands your heart. Kuko iyo uramije Imana, Imana ihita imenya ikiri mu mutima wawe. Angels in heaven, they go around the throne saying, you are holy, you are holy. They don't ask, give me bread, give me this, give me that, because they are in worship. Iyo abamarayika bo baje, iyo baramya Imana bayibwira ngo urera, naho iby'imigati n'ibindi byose ntabwo bajya babisaba. The last one, in truth. Akanyuma kavuga ngo mukuri. John 14:7. I am the way, the truth and the life. Yohana 4:17 ni genzira ukuri n'ubugingo. You cannot worship unless you worship in Jesus. Ntabwo ushobora kuramya kereka uri muri wa wundi inzira n'ukuri n'ubugingo. Now, you can praise. Ushobora guhimbaza. When people are saying, thank you God because you've given me food. Thank you God because you've given me shoes. But worship is God, even though I don't have shoes. Oh, yes. Guhimbaza Imana uyihimbariza icyo yakoze, ariko kuramya Imana uyiramiriza uwo iriyo. Apana kuko hari icyo yagukoreye. That's why people can sing songs out there even when they are not saved. They feel like warakoze man. Yeah, warakoze. But what happens when you are in the place of Job and you've lost all your family and you've lost all your possessions? What happens to your worship? Noneho niyo mpamvu dusanga abantu hanze baririmba indirimbo wenda atanakijijwe akiturira Imana indirimbo birasanzwe kubera ko afite ishimwe nyine, ariko nkibaza igihe Imana itagize ikintu ikora mu buzima bwawe gifatika kimwe ushima wowe, ni gute ubana nayo mu gihe nta kintu yagukoreye? Uramya gute Imana? So worship. So worshiping in spirit and in truth. Kuramya mu mwuka no mu kuri. Worship is different from a song. Kuramya rero bitandukanye n'indirimbo. Worship is different from music. Let me put it that way. Okay, kuramya bitandukanye n'umuziki n'ibitwumva hano. Yeah, because we wait for this glorious moment when someone is leading us in worship and we feel like this is worship. Hari igihe tubyitiranya tukumva ko kuko batuyoboye mu kuramya, ibyo rero bisobanuye icyo kuramya ari cyo. So what Jesus introduces is something comprehensive. Now it's your whole life which becomes a sacrifice in the place of the pigeons, in place of the cows, in place of everything that you can bring. It's you now who comes to him and he feels the sweetness of your worship through your whole life. Noneho Yesu abikuyaho aravuga ngo ni wowe noneho uhinduka igitambo iyo uje kuramya Imana, ni uritamba ukitamba mu kubaho kw'Imana, akaba ari wowe Imana yumva impumuro yawe nk'umubavu uguturukamo. Everyone in this world worships something. Buri muntu wese muri iyi si yaba abizi atabizi hari icyo aramya. Ako kantu. You either worship yourself. Wenda uriramya ubwawe. You worship your girlfriend. Uramya uwo mukundana. You worship money. Uramya amafaranga se. You worship your tribe. Ukaramya ubwoko bwawe se. There is something everybody worships. Buri muntu wese afite ikintu yashize imbere cyane ku buryo ari cyo uramya. So now make sure that your entire life
menya cyangwa shaka kugira ngo ubuzima bwawe bwose when your employer looks at you, iyo uguhatse akurebye says, God is great, avuga ngo Imana ni nkuru, then that is worship. then uko ni ukuramya. Okay, ubwo rero urashaka kuvuga Fabrice ko ibyo abantu bita ko kuramya ni igihe tuje kwa kabiri no kwa kane aya masaha. Ubu nituva hano dusohotse ntabwo bamwe bararamya. Niko abantu bavyumva. Avuye hano tuvuye mu kuramya, so ahagiye ntabwo agiye kuramya. Kubyumva gutyo rero nibyo bituma abantu bataramya. Banavuga ngo tuje mu mwuka. Abo kantu munyamukumva bariza ukwegereye ngo ujye ryari ukavayo ryari. Now turn to your neighbor and ask them, when do you go in the spirit and when do you come out? Because people say, let me go in the spirit. So the people have put a divide between what they call worship and their lives. And yet God wants you. He doesn't want the song. Noneho abantu bamaze gushira itandukaniro kukuramya Imana n'ubuzima bwabo, kandi Imana ishaka ubuzima bwawe aribwo buhinduka kuramya imbere y'Imana. Songs can fail you. Indirimbo zishobora gutuma They can fail you. You can be in worship, you sing the same song and you don't feel anything. ushobora kuba wita ko urimo uraramya ari indirimbo urimo uraririmba ariko nta kirimo kirakoreka mu mwuka wawe imbere. So a song is the expression of the song. Okay. Indirimbo uririmbisha kanwa isobanura indirimbo ufite mu mwuka wawe. If you don't have a song, don't sing. Niba nta ndirimbo iri mu mwuka wawe wirusha kanwa kawe ukaririmbisha. David said he has put a new song In my heart. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo yashize indirimbo nshya mu mutima wanjye. So that song is not the melody. Ni ukuvuga ngo iyi ndirimbo ntabwo ari iyi njyana twumva. The song is that thing in you that brings you in awe. Noneho iyo ndirimbo aba arimo aravuga ni cya kintu kikurimo kikuzana ukikubita imbere y'Imana ukaryoherwa. It's everything that you are sharing here, the word that you have received, that is the song. Reka nkubwire urugero rwiza, abantu bamaze kutubwira icyo bicariye, iyo ni indirimbo yawe bwite iri mu mwuka. You are a songwriter already. Ni ukuvuga ngo uhereye kuri icyo wakwandika indirimbo yawe uburyo Imana mu bigendanyemo. Now, what you miss is a melody. Just go to Bishop and he will help you. Noneho icyo ubura wowe ni injyana y'ayo magambo ubitse mu mutima wawe. Bishop aragufasha kubishakira injyana ariko amagambo n'ayawe, indirimbo ni yawe. So in worship we bring the song. Noneho mu kuramya usohora ya ndirimbo nshya ikurimo bakayiha injyana igeze hanze. That is why if I'm coming to lead worship, it doesn't matter the song that I'm going to sing. As long as I have a song in me. Sometimes I don't know how to express that song I have. Sometimes I don't know how to define it. I don't even know how to communicate to these guys. But when I have a song, I know I'm going to worship. Noneho nshobora kuza hano mfite indirimbo nshya indimo. Iyi ndirimbo nshya iri mu mwuka wanjye niri bumfashe kumenya izi ndirimbo zisanzwe ndibuze kuririmba. Nshobora kuba ntaza amagambo yasobanura icyo mfite, nkifashisha indirimbo zisanzwe zaha, ariko buriya sindimo kuririmba indirimbo yaha, ndimo kuririmba iyo nkuramo imbere nuko nashatse uko mbikurayo bikananira nkifashisha ibingibi. Hallelujah, hallelujah. The woman with an alabaster box had a song. Umudamu waje ku birenge bya Yesu, She has a song of repentance, yari afite indirimbo yo kwihana, a song of dedication to the Lord. yari afite indirimbo ashaka kuririmbira umwami we. Now, how many can sing it? Iyo ndirimbo se ni bande bayiririmba? Ntago bayizi. Only Jesus knows that song. Yesu niwe wenyine wumva indirimbo iri mu mutima w'uyu mugore. And that is worship. Kandi icyo ni ukuramya ubwacyo. So it is time that we stop that misconception that until a song is played, I can't worship. Noneho igihe kirageze kugira ngo turekeraho kwitiranya ibintu, turekeraho kwita izi ndirimbo twumva kuramya. Ukumva ko batayitangiye ntago turatangira kuramya. Ushobora kuba utangiye yawe irimo imbere. Kuko irimo komeza uramye. Jya muri iyo. Don't put a lot of pressure on these people. Aba bantu batuyobora hano n'abaririmbyi n'abacuranzi twe kubashyiraho nkaho batinze gutangira, ntago turimo turajyamo. Jyamo mu cyo ufite.
ariko murahari. Glory to Jesus. If you understand that, ibyo nubisobanukirwa, as soon as you enter this ni room, ukuvuga ngo winjiye hano muri uru rugi ukaza you ukicara, don't wait for somebody to say fire, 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 fire. You do not wait for that. ntabwo utegereza ngo abantu baze ngo bakuyoboye ngo mutangire musenge, utangirana n'icyo ufite. Raise your hands, kneel down. No. Zamura amaboko, upfukama, ramya Imana, gira amagambo, nta magambo uzuye afite. Your entire life has become a song in spirit and in truth. Kubera yuko muri wowe ugenda n'indirimbo yo mu mwuka no mu kuri. When you go to see the mountains, iyo ugiye kureba imisozi, the mountains are an expression of worship. imisozi ni uburyo cyangwa se bigaragaza uburyo bwo kuramya. When you go to Kibuye and you look at the lake, iyo ugiye ukareba ibiyaga, unless you are foolish, you will know that there is a God behind. kereka wigiza nkana naho ubundi umenya ko hari Imana ibiri inyuma. So what I'm suggesting is that your entire life at work, icyo ndimo ndabagira inama nuko yaba uri mu kazi, whether you are cooking, waba utetse, whether you're talking to your husband, waba uvugana n'umugabo wawe, talking to your wife, n'umugore wawe, to your kids, n'abana bawe, let that be the mountain of worship. reka ibyo bibe umusozi wo kuramya. Outside of grace room, hanze ya grace room, let people know that there is grace. reka abantu bamenye ko hari ubuntu. You can be a grace room wowe ubwawe ushobora kuba grace room muri wowe by giving grace to others, uko usangira ubuntu wahawe ku bandi, distributing the grace of God. ugatanga ubwo buntu Imana yaguhaye. That's the greatest invitation you will ever give to those who don't know Christ. ubwo nibwo butumire bukomeye waha umuntu wese utazi Kristo. You can invite them, come to grace room, come to grace room. ushobora kurwana nabo ngo nimuze muri grace room, muze muri grace room. But if you become the grace room, ariko wowe ubaye grace room igendagenda impande zose, it's much easier biroroha kuko basoma wowe bakamenya grace room.